nanone twekaze w'umukunzi wacu udahwema gukurikirana ibiganiro cyangwa kunasho TV show uragaciro cyane nibaramaze gukora subscribe nuyotse ko mugiye nawe waba utarayikora kuzabwa kuyikora kugira ngo tujye tubana gatanu kandi makuru meza ibiganiro ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye bigenda biri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga cyase ku zindi platforms zigiye zitandukanye kora subscribe niba uri mushyashya ngaha nanga kumenyetso k'umutuku ubundi kandaho rimwe ahanditse subscribe cyase sabu bitenuro rimwe urimo na rwose usanzwe ukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe nyawe kashyira itafa ryawe ahangaha na kundi no gushyira sabu ahangaha kanda subscribe ubundi gatanu kandi buri update inye ngugezaho gatanu kandi. Perezida w'igihugu cy'u Rwanda akimara kubona Flex Antoine Tshisekedi yahuye na perezida w'u Burundi ndetse bagiye kwiga ku ntambara iranga ha muri Congo ndetse by'umwihariko n'intambara biri kuvuga ko igihugu cy'u Rwanda cyashoje ku Burundi. Perezida w'u Rwanda nawe yavuze ati rero reka muri na perezida w'u Burundi tuganire kuri iki kibazo ubwo n'ubundi nawe imodoka ye mu mavideo ndetse n'amafoto meza cyane yagaragaye yageze mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo baganire ku kibazo gihari anga rwose munuze mu gihugu cya Congo ndetse n'u Burundi by'umwihariko cyane ko byemejwe neza ko perezida w'igihugu cya Congo Felix Antoine Tshisekedi agiye gukorana bya hafi na perezida w'igihugu cya Congo kugira ngo barwanye igihugu cy'u Rwanda nyamara igihugu cy'u Rwanda barabashinza umutwe wa 23 kigakana ko uwo mutwe nta na hantu na hamwe kiwuze ahubwo usibye kuvuga ikinyarwanda bigahita byemezwa neza ko ahubwo ushobora no kuba warashinzwe na bamwe mu bajenerali angaha muri Congo kuko anga muri Congo ari n'abasirikare bavuga ikinyarwanda ibyo ntanga ari gitangaza ko bavuga ikinyarwanda bagahita bashinzwa ko arabo mu Rwanda sibye ko byagaragajwe ko n'imyitozo bahabwa ihwanye nabo mu gihugu cy'u Rwanda ko niyo mpamvu rero byemezwa neza kuba dashidikanya ko anga uko byagenda kose uyu mutwe wa 23 ari mu Rwanda ibyo rero byagaragaye mu mafoto perezida Flex Antoine Tshisekedi aganira na Mugenziwe bafatanyije umugambi mubisha ko batera igihugu cy'u Rwanda Mugenziwe n'ubundi mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi watowe bikagaragara ko rwose yishimiye ko uyu mu perezida Flex Antoine Tshisekedi atowe ndetse nyamara perezida Paul Kagame we ashaka kuganira nabo ahubwo intambara kugira ngo bayihosheho kugira ngo abe yarwana nabo agire byinshi abangiriza cyase we bamwangiriza ahubwo ibishyire mu biganiro ndetse barebe icyo bakora ni nyuma yuko n'ubundi umuvugizi wa 23 nawe amaze gutangaza ko mu gihe batabaye agace n'ubundi bahora bashaka ashabura gufata igigoma n'ubundi akari no mpamvu rero mugenzi Ofregis Antoine Tshisekedi perezida wa Burundi akimara kumva ko ya 23 ishaka kuzanga igoma yasagira utese mwereza abasirikare barenga 10,000 kugira ngo barinde iki kibuga cy'indege cyane ko n'ubundi ariyo target ya 23 igisirikare cya FARDC cyamaze kumanika amaboko kubera ko cyamaze kubona ubudahangarwa igisirikare cya 23 gifite Monisco yamanitse amaboko birumvikana ibyo nimwe mu bintu bikomeza kugenda byerekana ko 23 ifite imbaraga nicyo cyonyine cyerekana ko ishoboye ndetse ifite n'imbaraga none kuba bahuye bakaganira wavuga ngo umwanzuro wafashe nuke nta kindi usibye guza imbaraga ndetse bagashakira uburyo ki bahurira ahantu hamwe bakarwana n'igihugu cy'u Rwanda biciye mu buryo yohereje abasirikare 10,000 n'abasirikare benshi cyane perezida w'u Rwanda yafashe urugendo kugira ngo ajye kuganira na perezida Mugenziwe kugira ngo barebe ko iki kibazo cyane ko ari abantu basangiye navuga ko agiye gusangira n'ururimi barebe ko bashobora kuba bagihagarika hatabaye mu buryo bw'intambara kuko nabo bamaze kuba bafata gahunda itari nziza yo kuba barwana n'igihugu cy'u Rwanda nyamara mu gihe ibi bintu biramutse bibaye byakangiza ibintu byinshi niyo mpamvu rero ntabwo twabyifuza twebwe nk'abanyarwanda usibye ko n'abarundi batabyifuza mwarabibonye ku mubano w'u Burundi n'u Rwanda abari munange nitwibanire niyo mpamvu rero ibintu bitagakwiye ku Burundi n'u Rwanda hashize igihe bibihugu rwose bimeranye neza bibiretse kabisa bamaze bakemure basi iki kibazo cyonyine kiri muri Congo
ubu ngubu navuga ko urwanda ruri hagati y'abanzi babiri kururimi. Niyo mpamvu rero ndikubwira ngo ibintu byamaze gufata inintera. Niyo mpamvu rero ndikubwira ngo ikigo cy'u Burundi basi byibuze kibe kiretse Perezida Félix Antoine Tshisekedi ndetse na Perezida Paul Kagame bari bikuru rwose bagirute abanza gukemura iki kibazo kiri hagati yabo. Intambara yo muri Congo bamaze kuyitegura. M23 ikimara kugera igoma bo bemeje neza ko bashobora kugira ute guhita bateza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Nkakubwira ni kuba bavuga ati abanyarwanda bose basubire iwabo ni bimwe mu bikorwa biri gutuma n'ubundi bumva ko ubushotoranye bukomeje kugenda buraba bwinshi cyane kuri ubundi abanyarwanda batangiye kwicwa urubozo angaha mu gihugu cya Congo. Batangiye gufatwa bakajya gufungwa ndetse bakicwa urubozo by'umwihariko bakagutwara n'ubumenye aho urengeye batagukurikirana bikarangirira aho ngaho. Giriza bari kubafungiramo iri hafi y'inyanja kuyo iri hafi y'ikivu ku buryo n'ubundi bakwishe utabona aho wazimiriye. Niyo mpamvu rero ndikubwira ngo ibintu uburyo ki byahindutse amategeko ubyo cyangwa muri Congo yahindutse kuyo bigera aho General Muzima avuga ati umunyarwanda wese agomba kuba ibyo kujya by'umukongomani. Na hano namwe ugomba kubona umunyarwanda ngo numwice ukibona umunyarwanda umwice nuwo bari kumwe yaba ari umukongomani yaba ari kinyanga kumwice na wicire hamwe mu kujya ku rusengero cyangwa se mu nsengero ukitwaza amapine ndetse n'amabido ya sante mugatwika insengero zabo ndetse na pasiteri yakanga kumubatwika mukabatwikira hamwe haba umuntu usigaye. Ayo ni amagambo oya general uba wavuze ibyo bintu ashyiramo abaturage ukibaza ni iyi ntambara yareka kuba ibyaba byose ku gihugu cy'u Rwanda na Congo ubwo hagomba gushya hagomba kuba intambara kuko nuvuga ngo niba general agomba kuvuga amagambo akakaye kuriye ari umuntu yoba yisirikare abishyiramo abaturage akavuga ati abaturage mushake nimo twitege twebwe nk'abasirikare ahubwo mwiringire mwe ubwanyu murwana intambara yanyu kuko ibyo abayobozi babemerera ntabwo tuzabikora ahubwo wowe ukibona umunyarwanda umwice. Imagine niyo mpamvu rero hagomba kubaho ibiganiro hagati y'ibihugu byombi kugira ngo kabisa barebe icyakorwa na nizisa ntabwo turamenya ngo hanzuwe iki ariko hagombe habeho ibiganiro kugira ngo Rwanda ibibazo bikemuke kuko byange bikunde ibibazo biraba ibibazo bikomeye gahunguko harakorwa iki n'iki gukorwa. Akoze cyane kubana nanjye muri za update news uri wagaciro cyane. Ciao ciao.